ويلزم صوم رمضان كل مسلم مكلف قادر، فلا يجب على كافر، ولا يصح منه، فإن تاب في أثناء الشهر صام الباقي، ولا يلزمه قضاء ما سبق حال كفره. بلتوجنه ويلزم صوم رمضان كل مسلم مكلف قادر. Ngomuri shurutu cyangwa se muri kondisiyo zijyanye no gusiba ukwezi kwa Ramadhani hari kondisiyo. Kondisiyo ya mbere baratubwira ngo kulla muslimin, umuntu agomba kuba ari umusilamu kugira ngo asibe ukwezi kwa Ramadhani. Iyo umuntu atari umusilamu ntabwo ategetse kuba asiba ukwezi kwa Ramadhani. Izi ni kondisiyo cyangwa se ni shurutu cyangwa se ni shurutu zituma dusiba ukwezi kwa Ramadhani. Hari izo bita شروط الخاصة والعامة. هاري كونديسيون زوازيري روسانجي هاري كونديسيون زوازيري عاما تبسي هاري كونديسيون زوازيري عاما زيري بابا نووسي هاري كونديسيون زوازيري خاصة زيري ومن كوجيتي مي كونديسيون زيري عاما كونديسيون زيري مري روسانجي بيننا بين الإسلام هو منارو مسيرام يوم نتارو مسيرامو نحب تجيت كويس بكويس برمضان ni kimwe ni swala. Iyo umuntu atari umusilamu ntabwo ategetse kuba yagira gute yasiba. Baratubwira aha ngaha muri kondisiyo yo kugira ngo umuntu asibe ukwezi kwa Ramadhani agomba kuba ari umusilamu, agomba kuba ari mukallaf, afite ubwenge, azi gutandukanya ikibi n'icyiza. Bivuga ngo umwana muto ntabwo ategetse kuba yasiba ukwezi kwa Ramadhani kubera yuko nta bwenge aba afite. Ariko afite ubwenge akaba ari mu magizi, azi gutandukanya ikibi n'icyiza. Iyo asibye kuri we biba biri nafi cyangwa se yaba ari sunna, nta nubwo aba ari itegeko. Urabona yuko muri kondisiyo zo gusiba ukwezi kwa Ramadhani ni bali, umuntu agomba kuba ari bali amaze gutangira kujya yiroteraho. Ku bahungu, mu bakobwa agomba kuba yaratangiye kujya mu mihango, agomba kuba afite ubwenge, agomba kuba ari na qadirun, agomba kuba ufite ubwo bubasha. Fattakullaha mastata'tum, Allah subhanahu wa ta'ala tuyati ngo mutinye Imana subhanahu wa ta'ala uko mubishoboye. Iyo umuntu adafite ubushobozi cyangwa se ububasha bwo kuba yasiba, urugero ni umurwayi afite uburwayi, uyu nguyu ntabwo kondisiyo cyangwa se igisibo cya Ramadhani kimureba, ahubwo afite ayandi mategeko abamureba. Turaza kubireba cyangwa se tuzabireba hamwe insha Allah, Imana nidushoboza. Baratubwira ngo ولا يصح منه نانوغو umuntu مسلم iyo yasibye kwezi kwa Ramadhani igisibo cye kigira gute cyemerwa. Kubera iki? Kubera yuko ntabwo aba ari umusilamu. Ni kimwe na murtad, umuntu ari umusilamu akava mu busilamu. Iyo yasibye kwezi kwa Ramadhani ntabwo kwemerwa. Kubera iki? Hari kondisiyo runaka atujuje cyangwa se hari amategeko runaka atujuje ajyanye n'igisibo cya Ramadhani. Fa in taba fi athna'i shahri Ramadhani, iyo akoze tauba, urugero umuntu yari umuhakanye cyangwa se umuntu ntabwo yemeraga Imana subhanahu wa ta'ala, ariko mu kwezi kwa Ramadhani nk'urugero umunsi tugeze ku munsi wa kane niba atari ku munsi wa gatanu, akoze tauba. Iyo akoze tauba cyangwa se yicujije ku Imana subhanahu wa ta'ala arasiba, ariko ntabwo ategekwa gusiba iminsi yamucitse mu gihe yarari cyangwa se yarari mu buhakanye. نقول الإيمان سبحانه وتعالى في القرآن قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. الله سبحانه وتعالى على ترجمة تنمو بجير نور محمد صلى الله عليه وسلم بابا عندي بطرة بسلام تنقى سيبا بابا عندي بابا بمسلام نيبا رموك بكوز توبا بكينجر مسلام. Imana subhanahu wa ta'ala izababarira, hanyuma tingo bya bindi byabacitse ntabwo Allah subhanahu wa ta'ala azigera yibaza. Ni ukuvuga ngo aha ngaha umuntu yabaye umusilamu mu gisibo cya Ramadhani tugeze urugero ku munsi wa gatanu cyangwa se ku munsi wa cumi, akomeza gusiba iminsi isigaye, nta nubwo yitura ya minsi yagize gute yamucitse mu kwezi kwa Ramadhani. Wala yajibu sawmu ala sagiri, nukuntu twari twabivuze, nta nubwo umwana muto yemerewe kuba yagira gute cyangwa se nta nubwo ari itegeko ku mwana muto kuba yasiba ukwezi kwa Ramadhani. Wa yasihu sawmu min sagirin mumayizi, kandi ngo iyo umwana muto uzi gutandukanya ikibi n'icyiza asibye ukwezi kwa Ramadhani
igitsibo cye kirakirwa imbere y'Imana subhanahu wa ta'ala wa yakunu fi haqqihi nafilatun ahubwo biba kuri we ukuri kuri we bifatwa yuko ari sunna cyangwa se ari nafila imbere y'Imana subhanahu wa ta'ala ntabwo bifatwa yuko ari itegeko kuri we gusiba ukwezi kwa Ramadhani kubera yuko muri za kondisiyo twavuze kuba umuntu amaze kuba baligh cyangwa se kuba amaze kugera mu gihe cy'ubugimbi abatakigezamo ariko akaba afite kondisiyo kuba ashobora kuba yatandukanya ikibi n'icyiza iyo asibye uyu mwana kuri we biba biri sunna cyangwa se abari sunna imbere y'Imana subhanahu wa ta'ala ولا يجب صوم على مجنون نانوغو umusazi cyangwa se umuntu ufite uburwayi uburwayi bwo mu mutwe yemerewe kuba yasiba kubera iki kubera yuko muri akondisiyo twavuze kuba umuntu agomba kuba afite ubwenge abatayifite iyo asibye somo ye ntabwo yakirwa ولو صام حال جنونه aramutse asibye mu gihe cy'ubusazi lam yasih minhu li'adam niyya ntabwo sawumu kuri we yakirwa bitandukanye n'umwana uri mu mayizi umwana uri mu mayizi ashobora kuba yasiba cyangwa se umwana uzi gutandukanya ikibi n'icyiza ashobora kuba yasiba ariko kure bikaba nafiri bikaba sunna ariko umuntu udafite ubwenge iyo asibye ntabwo byemerwa kubera iki kubera yuko nta bwenge aba afite nta nubwo aba yashizeho niya yuko ejo azasiba ukwezi kwa Ramadhani فرقم تما فغانغو من لم يبيت نيته فلا صيام له واوندي واسيدي اتاشيزو اومغامبي نيجورو ناصوم ابا فيت بيغاراغازا يوكو موري شارطين موري كونديسيو زو كوجيرانغو صوم يومغاراغو يميرغي نوكو اغومبا كورارا فيتيكي افيتي نيا اريكو مونو فيتو بورغاي بو مو موتوي ntabwenge aba afite nta nubwo aba yashizeho niya uyu nguyu ntabwo somo yemerwa ariko yari umwana muto uri mu mayizi ufite ubwenge uzi gutandukanya ikibi n'icyiza ashobora gushyiraho niya igisibo cye kikemerwa ariko kuri we kikabarwa yuko ari iki ari sunna imbere y'Imana subhanahu wa ta'ala wala yajibu sawmu ada'an ala maridin yu'jazu anhu wala ala musafirin ويقضيانه حال زوال عذر المرض والسفر كما قال تعالى فمن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام اخرى هل ما هنغانا بكتبغيرا ngo nanu gari teje kugusiba kuri wa wundi urwaye cyangwa se ufite impamvu z'uburwaye cyangwa se umuntu uri ku rugendo kubera iki kubera ko imana subhanahu wa ta'ala yavuze muri qur'ani فمن كان منكم مريضا غواوندي وزابا ارغاي او على سفر cyangwa se akabari ku rugendo fa'idatu min ayamin ukhra uyu nguyu azishyure mu kundi kwezi cyangwa se azishyure nyuma y'ukwezi kutaratu kwa Ramadhani bigaragaza yuko umuntu afite uzurun iyo umuntu afite impamvu bituma adasiba ukwezi kwa Ramadhani urugero ararwaye cyangwa se urugero ari ku rugendo uyu nguyu yemera kwagira gute yasiba ariko ahangaha ku rugendo iyo umuntu ari ku rugendo ariko akaba adafite mashaka akaba adafite imbogamizi cyangwa se taabu uyu nguyu ashobora kuba yasiba ibyiza kuri we ni ukuba yasiba ukwezi gutagatifu kwa Ramadhani ese kubera iki mutume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabuzaga abasahaba be kuba basiba mu gihe babaga bari ku rugendo ni ukubera yuko ku gihe cyabo abantu babaga bafite ingorane bafite taabu bafite mashaka wabasiba ukwezi kwa Ramadhani bikaba byabagira gute byabagora niyo mpamvu muri hadisi imwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam atubwira ngo laysa min albirru asawmu fi safar ntabwo biri mu kumvira Imana subhanahu wa ta'ala gusiba umuntu ari ku rugendo bigaragaza yuko umuntu ari ku rugendo yemera ko yagira gute yasiburuka mu gihe ashobora kuba afite iki afite taabu cyangwa se mashaka cyangwa se afite ingorane kubera yuko abasahaba b'inwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam nk'uko byaje muri hadisi ya Abi Dardai aratubwira ati ngo rimwe twari turi kumwe n'inwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi shahri ramadan ngo rimwe ngo twasohotse mu kwezi kwa ramadan turi kumwe n'inwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi harri shadid muzuba cyangwa se hari izuba rikomeye cyane fi harrin shadidin
حتى إن كان أحدنا ليضع يده على رأسه من شدة الحر وكجزوب وأمي مريمي تنقل سبب وصحب بن ويمان محمد صلى الله عليه وسلم باجا قبيل فكما ممتك يا أبو كجيرا قبيرين لإزوبة كبيرا وجو إزوبة جابا قليكم وما فينا صائم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومريدك ونهابا نباجا قبسيبا وسيد بن ويمان محمد صلى الله عليه وسلم إني دليل إتوغر قرزيوكو jemewe kwa umuntu yagira gute nubwo bari muri taabu cyangwa se muri mashaka cyangwa se afite ingorane ariko urugendo ashobora kuba yasiba ariko ibyiza mu gihe umuntu yabona yuko nta mbaraga afite yemere ko yagira gute yasiba urukagura yuko n'uburenganzira bwahawe n'Imana subhanahu wa ta'ala muri Qur'an kwa ngo ahanga kuri iyi masala cyangwa se ku bijyanye no kuba umuntu yasiba ari ku rugendo umuntu akora ibimworohe ashobora kuba yasiba ashakwa nagira gute yana siburuka ibi byose imwe imana muhammadin sallallahu alaihi wasallam yarabikoze ariko ibyiza bijyanye n'ibihe turimo abantu bafite ama esi abantu iyo bagiye mu kungendo bagenda ku modoka bagenda mu ndege umuntu ni byiza ko yagira gute yasiba kuva hano ujya i Butare cyangwa se ujya i Burundi cyangwa se ujya muri Kampala cyangwa se ujya muri Kenya ufiri mu ndege biroroshye iminota 45 ibyiza nuko wagera gute wasiba ariko nanone ubishatse wasiburuka kora yuko imana subhanahu wa ta'ala yaduhaye uburenganzira bwo kuba twasiburuka mu kwezi kwa ramadani mu gihe twaba turi ku rugendo nk'ukuntu byaje muri qur'ani nk'ukuntu nanone byaje muri hadisi y'umwe imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nanone bakatubwira ngo wal khitabu bi ijabi siyami yashmilu ngo iri tegeko ry'Imana subhanahu wa ta'ala rijyanye no gusiba ukwezi kwa ramadani rireba abangaba bakurikira mbere na mbere al muqim wa wundi utari ku rugendo wal musafiru n'umuntu uri ku rugendo wa sahih ndetse n'umuntu utarwaye wal mariba ndetse n'umuntu urwaye wa tahira ndetse n'umugore ufite isuku utari mu mihango wal haidha ndetse n'umugore uri mu mihango والنفساء ndetse no mugore uri mu bisanzo والمغمى عليه ndetse na wa wundi ushobora kuba atabonye ukwezi kwa ramadhani ariko akamenya yuko ukwezi kwa ramadhani ni kwatangiye urugero kuna santo na ghafirika cyangwa se ari umuntu azindara akagera ku manywa bakamugira yuko ukwezi kwa ramadhani ni kwatangiye uyu ngo ni ukuvuga ngo kuri we abayemera ko yagira gute nawe itegeko ryo gusiba ukwezi kwa ramadhani riba rimureba ariko akazishyura uriya munsi wasanze yariye ariko iyo amenye ko iyo ramadhani yatangiye amanywa yageze ahita arekera ngo ko yagira gute yarya cyangwa se yakora aljima cyangwa se yaguza ibitsina cyangwa se kuba yahura n'umugore we kubera yuko iki gihe nawe itegeko ryo gutangira ukwezi kwa ramadhani riba rimureba فإن هؤلاء كلهم يجب عليهم الصوم في ذممهم بحيث أنهم يخاطبون بصوم ليعتقدوا وجوبه في ذممهم أبان قابا بوسي تقفوزي ومنوري كرجين ومنو تاري كرجين ومنو رواي ومنو ريمو ميهانجو ومنو ومغرو ريمو بسانزا جانغو سو مغرو ريمو ميهانجو أبا بوسي يتجي كرجي رمضاني إذا بريبا أهوغو حرامتجيكو أباري iyo umugore ari mu mihango cyangwa se ari mu bisanza iki gihe avuye muri iyo hari cyangwa se muri ibyo bihe yishyura nyuma ya ramadani nanone iyo umuntu ari ku rugendo cyangwa se umuntu arwaye nanone nk'ukuntu twabibonye yishyura inyuma ya ramadani iyo afite iminsi yishe mu kwezi kwa ramadani nk'ukuntu imana subhanahu wa ta'ala yabivuze muri qur'ani nanone nk'ukuntu imwe imana muhammadin sallallahu alayhi wasallam yabivuze muri hadisi ومن أفطر لعذر ثم زال عذره في أثناء نهار رمضان كالمسافر يقدم من سفره والحائض والنفساء تطهران والكافر إذا أسلم والمجنون إذا أفاق من جنونه والصغير يبلغ فإن كل من هؤلاء يلزمه الإمساك بقية اليوم ويقضيه nk'ukuntu nari maze kubivuga iyo umuntu ari afite impamvu urugero ari ku rugendo cyangwa se ararwaye
cyangwa se ntabwo yari umwemera cyangwa se ntabwo yari umusilamu ariko hasaba umusilamu cyangwa se n'umugore waruri mu mihango cyangwa se waruri mu bisanza iyo ibi bintu byose bihagaze uyu nguyu kuri we ahita arekera aho ngaho kurya ahubwo akazishyura iriya minsi azaba yarishe mu kwezi gutagatifu kwa Ramadhan.